Umukuru w'u Rwanda Paul Kagame yashoje inama y'umushyikirano ya 19 i Kigali agaragaza ibibazo igihugu gifite mu iterambere. Kuvugana, kuganira, kumva ibibazo kimwe no gushaka ibisubizo. Impamvu binanira abantu kugira ngo bumvikane bavugane n'iki. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Bamwe mu banyapolitiki bari mu Rwanda batatumiwe muri uyu mushyikirano bavuga iki kuri iki kibazo n'ibindi President Kagame yibaza. Umuntu agakora yikandagira atinya ko mugenzi we ajya kumutagaho raporo haba bamukuriye cyangwa se ngo mucyama. Ibyo byose ni bimwe bituma abayobozi bacu batarangiza inshingano zabo uko bikwiriye. Uyu ni Madame Victoire Umuhoza Ingabire w'ishyaka d'Alpha Umurinzi ritavuga rumwe na Leta y'u Rwanda. Mu Rwanda, inama y'igihugu y'umushyikirano ya 19 yashoje imirimo yayo uyu munsi. President Paul Kagame yasabye abategetsi batandukanye gukorera hamwe kugira ngo iterambere ry'igihugu rirusheho kwihuta. Yavuze kandi ko Abanyafurika batagombye gutegereza ubufasha bw'amahanga. Ni inkuru ya Eric Bagiruwubusa uri i Kigali. Asoza inama y'igihugu y'umushyikirano ku nshuro ya 19, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko yagenze neza no kurusha n'izindi zayibanjirije. Perezida Kagame yongeye kwibutsa abategetsi bagenzi be ko bakwiye kwitandukanya n'umuco wo kuba banyamwigendaho mu kazi. Icya mbere, bari sisitemu kugira ngo ikore neza igomba guhererekanya amakuru, kuvugana, kuganira, kumva ibibazo kimwe no gushaka ibisubizo. Impamvu binanira abantu kugira ngo bumvikane bavugane n'iki. Iyi nama y'umushyikirano itumirwamo abayobozi b'ingeri zitandukanye z'igihugu. Umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Madame Victoire Ingabire Umuhoza akuriye ishyaka d'Alpha Umurinzi ntiyatumiwe, gusa ntiyanabuze kuyikurikira mu bundi buryo. Yabwiye Ijwi rya Amerika ko atari ubwa mbere Perezida Kagame akebura bagenzi be, ariko ntabona impinduka. Ikibazo ni kimwe, nuko abantu bakora nta bwisanzure bafite. Igihe tuzaba twubatse igihugu kigendera ku mategeko, umuntu akaba azi ko ari mu nshingano ze, natazirangiza hari urwego rubishinzwe ruzabimubaza, icyo gihe bizakorwa neza. Umuntu agakora yikandagira atinya ko mugenzi we ajya kumutangaho raporo haba bamukuriye cyangwa se ngo mucyama. Ibyo byose ni bimwe bituma abayobozi bacu batarangiza inshingano zabo uko bikwiriye, bagakora basa n'abagendera ku magi. Perezida Kagame akavuga ko badashyira hamwe mu miyoborere bakigaragara no umugabane wa Afurika muri rusange, aho biyambaza abanyamahanga ngo bafashe muri buri kimwe. Kuri Perezida Kagame hari impinduka zikenewe. Ariko ntabwo hazaza umuntu ngo aguhitiremo urugendo ugomba kugenda kandi arugufashemo. Icyo nicyo cyisha u Rwanda, icyo cyisha Afurika, icyo kitwishe. Niyo mpamvu mwe ntimuruhariko, ntimugeraho muruhe mwe rw'Abanyafurika ngo muruhe guhora muri aho. Isi yose ibagirira imbabazi, iyo bagirira imbabazi murwaye. Ibyo kutita ku nshingano ku bategetsi bagombye kudaterera nabo bashinzwe, mu mvugo iziguye Perezida Kagame yabaye nk'ukomoza kuri bagenzi be Evariste Ndayishimiye w'u Burundi na Felix Tshisekedi wa Congo. Avuga ko abaho kwita ku bibazo bihangayikishije ibihugu byabo birirwa bivuruguta mu bibazo by'amoko bitagira icyo bifasha. Some of these leaders whom I was referring to yesterday. Bamwe mu bayobozi ejo natangagaho ingero bakibereye nka kera hahise, abantu bayoborwa ndavuga kubona abantu muri iki gihe baheza inguni batekereza iby'amoko nk'inkingi ya mwamba yagombye kuyobora politiki ku by'igihugu gikeneye gukora, iby'abaturage bakeneye gukora ubwabo bidasubirwaho n'uburwayi. Twarangiza tukajya hanze tugatangira tugatakamba, twebwe abanyafurika murabona iki gihugu, nibyo wemerewe gutakamba, ariko ugomba gutakamba mukuri. Yes, you have the right to make claims, but you have to make the right claims. Mu cyumweru gishize nibwo Perezida Ndayishimiye w'u Burundi yabwiye urubyiruko rw'u Rwanda ikinshasa ko yiteguye gukora icyarufasha cyose ngo rubohoke. Mu mvugo iziguye Perezida Kagame yatanzeho igisubizo. You have your people, your own people barely making ends meet. Ufite abaturage bawe babona ubufasha mu buryo butoroshye, bambaye ubusa ku mihanda, barashonje, nawe ukaba uri hariya uvuga ngo urashaka kuza ukigisha u Rwanda icyo gukora cyangwa kugira icyo uhindura mu biri mu Rwanda, witwaje iki? Ntacyo uriho, bidasubirwaho ntacyo.
Ikibabaje si urugero rumwe birasa n'ibya rusange ku bantu bitwara batyo basigaye inyuma ku bwabo bafite ikintu niba barakibiye niba baragihawe cyangwa barakibonye mu nzira z'uburiganya noneho uyu mufuka wabo wuzuye ikindi gice cy'igihugu cyabo abaturage nabo kwigira mu kuzimu ibyo nibyo tubona hirya no hino mu mwanya wo gutekereza kugira ibyo uhindura mu Rwanda kuki udahindura ibyo mu gihugu cyawe mu gusoza inama y'igihugu y'umushyikirano hirya no hino mu Rwanda no muri diaspora humvikanye gushima gahunda z'iterambere u Rwanda rumaze kugeraho hari ndetse n'ibibazo bikibangamiye abaturage uyu yari kuri site ya Burera mu majyaruguru y'u Rwanda ufite ikibazo mu karere kacu ka Burera cy'amazi meza adahagije aho dufite amazi make twa dufite ibigo bigera kuri 40 mu bw'ijana 38 bidafite amazi meza ndetse tukagira n'umurenge udafite amazi meza mudufashe tukabona amazi meza nyakuba perezida wa Repubulika byadufasha kunoza isuku kurwanya indwara zikomoka ku mwanda kuri ibi bibazo kimwe n'ibindi byavuzwe n'ibitavuzwe umunyapolitiki Ngabire Umuhoza hari uko abibona nkuko bisanzwe nyine inama ihuza abantu batekereza mu mujyi umwe byaba byiza bagiye batumira hatwe dufite ukundi tubona ibintu kugira ngo abantu babwizanye ukuri barebe ibibazo birihe nk'ubu nababajwe no kubona batavuze ikibazo kijyanye n'isenyuka ry'imiryango uko ingo zisenyuka mu Rwanda ni ikibazo bagombaga kuvuga bakivuzaho mu mushyikirano washize uyu munsi nanitegereze kumva ko bakivuga ese ingamba bafashe hari icyo zatanze kandi bigaragara ko ntacyo zatanze kugeza uyu munsi muri iyi nama batangaje ko bashinzwe kunoza imyanzuro iza kuyifatirwamo bazayigeza ku bayikurikiye mu gihe kitarambiranye ni inama ngarukamwaka ibigomba gusuzuma uko iterambere ry'igihugu rihagaze iniyemeza izindi ngamba zirambye z'igihe kizaza ehe bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali ijwi rya Amerika uru wa mbere uru wa mbere uri gitego dukomeza amakuru mu Burundi abahuza bo ku mitumba bamaze amezi 7 badahemba iyi nkuru turacyayibatunganyiriza turaza kuyibagezaho mu makuru yacu ataha noneho tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu 5 barishwe ejo kwa kabiri abandi barenga 4000 bahunga imirwano mu gihe kingana n'isaha imwe gusa iyi mirwano ibangikanyije ishyamiranyije ingabo za mumbabarire iyi mirwano iba ishyamiranyije ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC n'inyeshyamba za M23 yongeye kubura mu mudugudu wa Kicanga Mweso no mu nkengero zawo muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu ya Ruguru ni inkuru ya Jimmy Shukrani bakomera uri Igoma. Societe civile yo mu sheferi ya Bashali yabwijwe rya Amerika ku imirwano yubuye mu duce dutandukanye twayo twari tumaze igihe tutaberamwe imirwano no kuvuga Kicanga Mweso no muri groupe ya Bukombo mu sheferi ya Bwito mu teritwari ya Rucuri hano mupaka ni ya Masisi umwe mu baturage wo muri ako gace nawe bahunze imirwano yabwijwe rya Amerika ko bahunze ubwurufaya rw'amasasu rwumvikanaga mu bice baturiye amasasu yabyutse ari kuvuga ari menshi n'amabombe no twese twirutse tuva mu mazu gacu uno turi twese twatawanyitse nta muntu uri kumwe n'abandi twese buri muntu yagiye uko bisasu bikaze byatewe muri lokalite ya Mbuhi na Rugarama ahari ibirindiro bya Wazalendo bafatanyije na FARDC ibi bisasu byahitanye abantu 5 Bwana Dunia Ambroise ni umuyobozi wa Societe Civile yo muri sheferi ya Bashali wavuganye n'ijwi rya Amerika ari Kicanga asobanura uko abo bantu bapfuye ni ile asubuhi ndipo mu masaha mu gitondo nibwo imirwano yatangiye twese turahunga ubwoba ni bwinshi mu baturage kuko n'ibisasu byatunyuragaho ari byinshi yewe muri iyo mirwano hapfuyemo abantu 5 muri abo 5 bapfuye n'abana 2 umugore umwe n'abagabo 2 byaduteye impungenge cyane kuko ubu ngubu twese twahungiye mu duce dukikije Kicanga ndetse n'abandi twabasize muri Kicanga mbese urebye nta muturage n'umwe ukiri mu rugo rwe abaturage bo muri sheferi ya Bashali turi mu kaga gakomeye nani hatari kwa wakaji wa sheferi ya Bashali ishyiramwe ryita ku mpunzi HCR rikorera muri lokalite ya Mweso mu sheferi ya Bashali ryemeza ko abantu barenga 4000 bahunze baturutse mu bice bibera mu iyi mirwano irishyira hamwe ryongeraho ko aba baturage batinyege ibibombe n'amasasu byaterwaga ku mpande zombi bwana Audace Nzayikorera n'umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi n'itumanaho muri HCR ishyami rya Mweso twavuganye ari ho ari mbo harabahunze bafite ubwoba
hejuru y'imirwano urabizi ni ntambara irimo technology iri gukoreshwa ama drone hakaba hari abantu bagera ku 4000 ine bari kurenga bamwe bafashe inzira yerekeza igashuga abandi baja inyanzare abandi bava mu duce dukikije igicanga nka za bishusha za bwiza baza igicanga kugera mu bantu 4000 biri kurenga bahunze imirwano munsi mu gitondo. M23 yatangaje ko ibi bisasu byahitanye abaturage byatewe na wazalendo zifatanyije na FARDC igashinja ingabo za leta kutubahiriza amategeko y'intambara. Major Willy Ngoma n'umuvugizi wa gisirikare wa M23 yavuganye n'ijwi rya Amerika. Lakini sisi M23 ni chama moya ambao tunaheshimu. Twebwe M23 turi abantu twubahiriza abaturage tuyoboye kandi twubahiriza uburenganzira bwa muntu. FARDC irimo kubura ibyo ikora igatera ibisasu mu baturage. Nibyo biri kwica abantu bari muri utwo duce FARDC yibasiye. Ntabwo ari twebwe rwose. Twebwe icyo tugamije ni ukwirinda kandi tukarinda n'abaturage tuyoboye. Jilinda na kulinda baraia yetu. Ariko FARDC ku ruhande rwayo yemeza ko aba bantu bishwe n'ibisasu bya M23 ubwo bageragezaga gutera ibirindiro bya FARDC biri mu birometero 8 n'umuyi muto wa Kicanga. Colonel Guillaume Njike Kayiko n'umuvugizi wa FARDC mu ntara ya Kivu ya ruguru. Nibyo koko hari ubwoba bukomeye cyane kuko amabombe yavugiraga hamwe na Kicanga. Igiteye agahinda nuko M23 yarusha ibisasu mu baturage ahubwo igatangira kuvuga ko ari FARDC yateye ibisasu mu baturage. Oya rwose ibyo ntitwabikora kuko murabizi FARDC ni igisirikare gifite gahunda kandi ubu ngubu icyo twiyemeje ni ukurwanya buri wese wahungabanya umutekano w'abaturage bacu. Iyi mirwano yubuye muri ibi bice mu gihe umunyamabanga nshingabikorwa w'umuryango SADC ari mu mujyi wa Goma mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasiya ya Kongo. Mu butumwa bw'imbere y'abanyamakuru mu mujyi wa Goma kuri uyu wa mbere, bwana Elias Magosi yavuze ko SADC ije kumugaragaro mu gufasha igisirikare cya Kongo FARDC kugarura umutekano no gufasha abanyekongo bahunze imirwano gusubira mu byabo. Twaje ahangaha gutangiza ku mugaragaro ibikorwa bya SADC hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri aka gace ko mu burasirazuba kashegeshwe n'intambara z'urudaca. Mu butumwa bwa SADC rero ni ukugarura amahoro muri aka gace ndetse no gufasha abaturage gusubira mu byabo. Ibyo rero SADC izabikora yivuye inyuma kuko ije gufasha ingabo za Kongo FARDC. Icyo dukeneye kuri guverinoma ya Kongo ni ukudufasha kugira ngo ubutumwa twajemo butange amatunda. Uyu yongeyeho ko uyu muryango utazihanganira kubona umutekano mucyo ukomeza kugaragara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu yemeje ko SADC izakora ibishoboka byose umutekano urambye ukagaruka muri Kongo. Kuva aho ingabo za SADC zigereye mu mujyi wa Goma niho umwe mu bayobozi b'uyu muryango yagera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu niwe waje kwemeza ku mugaragaro ko ingabo za SADC zitangiye ibikorwa byazo muri Kongo cyane mu burasirazuba bw'igihugu. Kibutse kwizi ingabo za SADC zije zisimburiza yase zasoje manda yazo tariki 8 kwezi kwa 12 kumwaka ushize. Jimishukurani bakomera, ijwi rya Amerika, Igoma.